imana data mu izina rya Yesu tuzamwishimwe n'icyubahiro nyaguhora ku ngoma tugushimiye kuri imana yacu natwe tukaba turi ubwoko witoranirije tugushimiye ineza yawe nyaguhora ku ngoma tugushimiye ko uyu munsi turiho tukaba tuvuga izina ryawe turagushimye mwuka wera w'imana data ndakwinginze kugira ngo wohereze umwuka wawe aba ari we wenyine wivugira aha hantu kugira ngo mwami muri iki gihe kimeze gutya buri muntu wese agutegera amatwi kandi mwuka wera w'imana ugira uvugana natwe urakoze kuko utwumvise nyaguhora ku ngoma izina ryawe rihabwa icyubahiro Yesu ashimwe duhe imana icyubahiro ndashaka ko turirimba gace kavuga ngo murwanyiwe cyo mbwira nawe Yesu ashimwe murwanyiwe cyo mbwira nawe ansubiza ashimwe shimye imana uburyo butangaje Yesu ashimwe shimye imana kubwiye gahunda imana yadushyiriyeho Yesu ashimwe duhe imana icyubahiro gutetendereza ye Yesu iteka nanjye nkaba ndi hano kandi kaba impaye ijambo ryo kuganira namwe muri iki gitondo imana yacu yahabwa icyubahiro twasomye ijambo riri muri Nehemiya rivuga gusenga kwa Nehemiya Yesu ashimwe ntabwo nshaka kwigisha ku ijambo ryitwa gusenga ariko umutwe w'ijambo mfite ni ukuba amaso Yesu ashimwe buriya ubu isi ifite ukuntu ikora Yesu ashimwe ubu muri iki gihe nta muntu wajya kwicara mu biro adafite diguri adafite maîtrise cyangwa doktora Yesu ashimwe rata hari wajyayo Yesu ashimwe nta muntu wabaha icyizere cyo kwicara kwa muganga adafite ibyo mbabwiye sibyo se no mu buryo bw'umwuka rero isi nabwo isi yo mu mwuka nayo ifite ukuntu ikora Yesu ashimwe rero isi yo mu mwuka niyo nshaka ko tuganiraho kandi kugira ngo ushobore gushobora kuba mu isi yo mu mwuka ni ukubera amaso imana Yesu ashimwe ukabera amaso igihe cyawe urimo imana yashabwa icyubahiro Yesu ashimwe uyu mugabo witwa Nehemiya bigaragara ko yari ishushani yari umunyagano yari ibwami Yesu ashimwe kandi ishushani hari abandi b'Isiraheli hari n'abandi banyagano Yesu ashimwe ariko bigaragara ko Nehemiya uyu yari maso yari ari maso Yesu ashimwe yari akangutse mu buryo bw'umwuka imana yashabwa icyubahiro yari afite umutwaro w'igihugu cy'iwabo cyabaye amatongo imana yashihimbazwe yari afite agahinda nubwo yari ibwami nubwo yaryaga ibyo kurya by'ibwami nubwo yari mu buryo bw'umubiri yagaragaraga nk'uguwe neza Yesu ashimwe ariko yari afite agahinda
ko mu buryo bw'umwuka kuko iwabo hari harabaye amatongo bituma abamaso ntiyaryama ntiyasinzira Yesu ashimwe aza kuza kumenya ibanga ry'ukuntu iwabo hahindutse maze arababara reka mbabwire mwa bantu b'Imana nubwo bigaragara ko tugenda nubwo bigaragara ko nta bibazo nubwo twambaye tudupfukamunwa Yesu ashimwe ariko birakwiriye ko tugira agahinda murabona ukuntu mvuga namwe murabona ukuntu mumeze umuntu akavuga afutse ku munwa Yesu ashimwe Imana yashaka icyubahiro rero uyu mugabo yagize agahinda arababara ngo yaramenye ibyabereye iwabo yarumvise ko iwabo habaye amatongo yarumvise kandi cyari igihugu cy'amata n'ubuki cyari igihugu cyatinywaga n'amahanga cyari igihugu cyari cyubashywe n'amahanga ariko kuko gucumura bituma Imana ikireka hahinduka amatongo Yesu ashimwe Imana yashabwa icyubahiro tujya dukora ibyaha Imana ikatwihorera yaravuze ngo murabikora nkamwihorera ngo mukibwira ko mpangwe namwe ngo ariko nzabibahanira ngo mbibashyize imbere uko bikurikirana Yesu ashimwe hari igihe abantu bajya bibaza ngo ariko kuki ibi byabayeho Imana ikarebera Yesu ashimwe Imana igirebera bitewe n'uko twarangaye Imana yashabwa icyubahiro ndagira ngo dusome aya magambo mwene data wasomaga akomeze asome yenda ageze ku murongo wa munani kuko turimo kwihuta amasaha yagiye rero nta gushaka ko dukererwa Imana iduhana umugisha maze ugende gakeya turagendana ngo amaze kumva izo nkuru aricara asubiza inyuma yibuka igihugu cy'iwabo yibuka ibitangaza n'imirimo itangaza yakorewe mu Isiraheli yibuka imirimo n'ibitangaza arangije ngo maze kubyumva kubera ko yari amaze igihe ari maso kubera ko yari amaze igihe afite agahinda Yesu ashimwe birashoboka ko abandi baryaga we ntaryo birashoboka ko abandi baryamaga we ntaryame birashoboka ko abandi banezezwaga nuko bigiriye i Babuloni bakaba baravuye mu Isiraheli bakarya ibyo kurya by'i Babuloni ariko we ntiyanezerwaga Yesu ashimwe ngo maze kumva izo nkuru agira agahinda aricara ararira yibuka iwabo amara iminsi ababaye inshuti zanjye ararira aravuga ngo ariko mama ubu ni twebwe abisirayeli ariko muzi ko abisirayeli bari ubwoko bw'uwiteka niryo shyanga ryonyine uwiteka yakunze aravuga ngo ubu ni ubwoko bwanjye aravuga ngo aba ni abana banjye mu isi yose nibo abantu yari yarakunze bonyine Yesu ashimwe ni nk'uko umwana yagera igihe isi akamuca akamukura mu urugo rwe uwo mwana ntiyakwishima nshuti zanjye Yesu ashimwe komeza arayibutsa bakitondera amategeko yayo nababwiye ngo umutwe w'ijambo ni ukuba maso uyu mugabo yabaye maso yibuka iwabo yibuka igihugu cy'iwabo yibuka imigisha abana b'Isirayeli bari barahawe Yesu ashimwe arangije agiye kubona abona iwabo habaye amatongo abona iwabo nta cyiza kikivayo abona baranyazwe bibereye i Babuloni babaye abagaragu Yesu ashimwe kandi Imana yari yarababwiye ngo nimugendana nanjye neza muzaba ubwoko bwanjye muzambera amaronko ngo ariko nimunsuzugura ngo nzabaca mbakure mu gihugu cyanjye mujya kuzerera hanze Yesu ashimwe icyo gihe cyari cyabagereye baratandukanye n'Imana ariko ngo Nehemiya amaso Nehemiya ararira Nehemiya yibuka iwabo Nehemiya ntiyaryama agira agahinda Yesu ashimwe iki ni igihe cyo kugira ngo natwe twibuke Yesu ashimwe ni igihe cyo kugira ngo nshuti yanjye ubere maso ubuzima bwawe ubere maso ubugingo bwawe ube maso Yesu ashimwe Yesu ashimwe Imana yashabwa icyubahiro Nehemiya yarababaye atangira kwibutsa Uwiteka Imana yashabwa icyubahiro Imana ni umubyeyi Imana ijambo ryayo riratubwira ngo nidukubita
ngo kandi ni nayiduhoza Yesu ashimwe burya Yesu aragukubita ajya kubita Yesu ashimwe kandi ajya nahoza Imana yacabwe icyubahiro Nehemiya arababaye agira agahinda mu gihe cye aravuga ngo mana ntabwo ubuzima ariko twari wari waradutoranirije ntabwo imibereho ariyo wari waraduhamagariyemo ahubwo twaracumuye dukora ibyangwa n'Uwiteka Impamvu Nehemiya yagize agahinda akarira nuko yarabaye maso Yesu ashimwe yabaye maso mu gihe cye amenya ko igihugu kiwabo cyanyazwe Imana yacabwe icyubahiro burya iyo tutabaye maso dushobora gusanga iwacu haranyazwe ariko nshuti yanjye tugasanga ari ibisanzwe ukabibona nk'ibisanzwe ukumva ari ibisanzwe Yesu ashimwe Imana yacabwe icyubahiro ariko yagize agahinda we aravuga ngo yamana ntabwo ubunarya ngo umwami yaramubajije aramubaza ngo Nehemiya ko mu minsi yose nagiye nkubona nigeze mbona ugaragaza umubabaro niki gitumye ungaragariza umubabaro mu maso yawe hakagaragara kubabaye Yesu ashimwe Nehemiya arango arongera aragenda arasenga ati Imana uwo mugabo yaramutinyaga Imana yacabwe icyubahiro herega natwe Imana yacu irakomeye Imana yacu iteye ubwoba Yesu ashimwe Imana yacu ihimbazwe ariko nubwo iteye ubwoba ni imbabazi yicaye ku ntebe y'imbabazi iradukunda itegereje ko tutaka itegereje ko turira itegereje ko tuyibera amaso Imana yacabwe icyubahiro mureke twe kurangara muri iki gihe cya none ntabwo ari igihe cyo kurangara nshuti zanjye mureke tube maso ubere maso ubugingo bwawe Yesu ashimwe hari indirimbo ntabwo ushaka kwiririmba ariko ndavuga agace kayo karavuga ngo amabanga y'Imana amenywa n'abayubaha ngo kandi bagendera mu nzira yo gukiranuka ngo bayoborwa n'umwuka nta nubwo bazatungurwa Yesu ashimwe abo bantu ntibashobora gutungurwa ngo kandi bahora bitegujwe n'umwuka w'Imana murabyumva neza Imana yashaka icyubahiro iyo ubaye maso nta kintu cyapfa kugutungura mwari mubizi iyo ubereye maso ubugingo bwawe nta cyapfa kugutungura Imana yashaka icyubahiro Nehemiya ngo ararira agaragaza imbere y'umwami agahinda umwami aramubaza ngo niki gitumye ugira ako gahinda ukanakangaragariza aramubwira ati ariko nabuzwa n'iki kugira agahinda ko iwacu habaye amatongo Yesu ashimwe ariko mushuti zanjye ntimuvu mu rusengero iyo twabaga twahasengeye twageraga hirya iriya Imana yacabwe icyubahiro hari abantu nabonye bageze hariya barongera basubirayo kandi bari baje gusenga Yesu ashimwe rata ubwo ntidukwiye kurira Imana iduhe kuba amaso nuba amaso uzamenya ibyo ugomba kuririra nuba amaso uzamenya ibikwiriye kuri kukuriza Yesu ashimwe Imana yacabwe icyubahiro Yesu ashimwe ndashaka ko ijambo numva umwuka yanshyize ku mutima ni ukuba amaso mu gihe nk'iki nshuti yanjye kandi buryo ushatse ntiwaba amaso n'iki gihe cyonyine ushatse burya waba amaso duha Imana icyubahiro burya nta kintu cyakwinjirana uri maso Yesu ashimwe bishobora kuza ukarwana nabyo bikagutsinda ariko kuba amaso ni byiza Yesu ashimwe hari undi mugabo nshaka ko dusoma ari muri Luka ibice 2:25 honyine uwo mugabo nawe yabaye maso mu gihe cye akora ibyiza Yesu ashimwe uhabonye yihuta ansumire ni muri Luka ibice 2:25 gusa honyine Yesu ashimwe ni umugabo witwa reka tuhasome ibice 2:25 ni umusaza witwa Simeyoni uwo mugabo yabaye maso mwumve ukuntu yari umusaza ariko yabaye maso nshuti yanjye Imana iduhane umugisha i Yerusalemu hari umugabo witwaga Simeyoni kandi ngo yari umukiranutsi witonda yategerezaga ihumure ry'Abisirayeli amasezerano yahawe Yesu ashimwe uhagarara ku masezerano yawe yatinda yatebuka ubizi neza ko ayo masezerano azasohora Yesu ashimwe
Muziko hara abakristo batajya bagira amasezerano ibyo ni ishyano Imana yashaka icyubahiro Iyo ubaye maso uhagarara neza ugategereza isezerano ryawe Uyu mugabo yategerezaga isezerano rya Israheli komeza murabyumva ngo umwuka wera ari muri we komeza yari yarahanuriwe n'umwuka wera akazapfa atarabona Kristo w'umwami wacu ajyanwa n'umwuka mu rusengero maze ababyeyi bajyanye umwana ni wa 25 gusa wonyine Yesu ashimwe mwabyumvise uwo mugabo yari yaragize igihe cyo kubera amaso ubugingo bwe maze imana imumenera amabanga yayo Yesu ashimwe imana yashabwe icyubahiro reka mbabwire ikintu nabonye kibi cyo kutaba amaso buriya abisirayeli baza kuba amaso kuko ni buriya Simeyoni yafashe Yesu aramuterura amuvugaho Yesu ashimwe avuga ko ari Mesiya avuga ko aje gucungura abisirayeli Yesu ashimwe ariko abisirayeli ntibigeze bamenya ko Mesiya yavutse kubera kutaba amaso imana yashabwe icyubahiro mwabyumvise we yabaye maso igihe cyose yakunze kubana n'imana amaso imana imwibira ibanga iramubwira ngo rero si yanjye ubu muri iki gihe cyawe ntuzapfa utabonye umwami imana umwami wa abisirayeli ntabwo uzajya ikuzimu utamubonye Yesu ashimwe imana yashabwe icyubahiro aba maso arategereza arakomeza akajya yibutsa reka tujye tubera amaso amasezerano yacu maze tuyibutse Uwiteka mu gihe gikwiriye azayasohoza kandi azayasohoresha umwete we Yesu ashimwe Imana yashabwe icyubahiro ngo arakomeza arategereza umunsi byasohoye nawe ubyumve birashoboka ko atarafite na gahunda yo kujya mu rusengero ariko ngo umwuka mujyana mu rusengero kubera yuko yari afitanye isezerano na wa mwuka wera d'Imana icyubahiro haleluya haleluya Imana yacabwe icyubahiro data murumva kuba maso ko ari iby'igiciro Imana yacabwe icyubahiro iyi minsi tube maso iyi minsi dutegereze kwihanganye iyi minsi tubere maso ubugingo bwacu iyi minsi ubyisabe ubyishakemo Imana yacabwe icyubahiro Merutse kumva umuvugabutumwa yarantangaje yaravuze ngo tuzi kurimba umuntu wese ku cyumweru akamesa kwa gatandatu akajya muri salo guca inzara akajya muri salo gusakoresha akatunganya umwenda we agakora ibintu byiza Yesu ashimwe ngo tukarimbisha imibiri yacu Yesu ashimwe kandi imibiri yacu izabona ariko ubugingo bwacu ntitubumenye Imana itugirire imbabazi igihe kirageze ngo turindishe ubugingo bwacu erega iyi mibiri ni igihe gito namwe mujya mubona ukuntu irangira ariko hariho ikitazarangira hariho ikizagumaho Yesu ashimwe hariho icyo uzagendana ukagerana ikuzimu ukazakibanaho imyaka ibihumbi n'ibihumbi n'ibihumbi Yesu ashimwe icyo nicyo turimo kwibagirwa twarangiza tugaha umwanya ibidafite umwanya nshuti zanjye Yesu ashimwe Imana yashabwe icyubahiro uwo mugabo yari yarabitegereje aravuga ngo ndabizi neza Mesiya azaza reka mbe maso ahageze mwuka wera aramubwira ati ya marira yawe warize ka gahinda wamaranye imyaka dore nk'uyu Mesiya Yesu ashimwe kandi ngo yari yaravuze ngo umwuka wera aramubwira ngo ntuzapfa utabonye umwami imana utabonye gucungurwa ku Israheli Yesu ashimwe erega iyo ubaye maso hari iby'umwuka wera gusezeranya erega iyo ubaye maso hari iby'umwuka wera kubwira erega iyo ubaye maso hari n'ibyo akubwira abandi batamenya duha imana icyubahiro Yesu ashimwe mureke tube maso ibiturangaza ariko wa mugani ko tuzi gutunganya imyenda yacu tugatunganya ibyacu byose kuki tudashaka ubwo bugingo buzahora ariko muzi ko buzahoraho buzahoraho Yesu ashimwe tuzabaho mu yindi si tudapfa tuzayiramira n'imyaka ibihumbi n'ibihumbi imana yashabwe icyubahiro reka nsoreze ku ijambo riri mu byahishuwe 3:7 ndasomamo imirongo ibiri yonyine
Yesu ashimwe. Ndashoje. Ayo niyo magambo Umwuka Wera yampaye. Ariko ndagira ngo tube maso nshuti zanjye. Nuba maso ntuzatungurwa. Nuba maso ntabwo uzatungurwa n'ibihe. Yesu ashimwe. Ntabwo uzatungurwa nshuti yanjye. Yesu ashimwe. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Icyo gihe ni igihe cyo kuba maso. Tugasenga. Burya rero nta kundi waba maso. Nta handi hantu tujya duhurira n'Imana. Mwabonye ko Nehemiya nta kindi kintu yakoze. Yagiye imbere y'Imana gusa. Arayishaka. Yesu ashimwe. Uyu musaza nawe nta kindi yakoze. Hari network imwe yonyine. Tujya duhuriraho n'Imana. Ni ugusenga. Isomere. Wahabonye hasome. Umwuka Wera ko atazapfa atarabona Kristo w'Umwami Imana. Ajyanwa n'Umwuka mu rusengero, maze ababyeyi bajyanye umwana Imana yacu ahabwe icyubahiro. Aravuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelfiya ngo Uwera kandi ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi. Ukinga ntihagire ukingura, ukingura ntihagire ukinga. Aravuga aya magambo ati Yesu ashimwe. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Ariko rata mwabyumvise impamvu dukwiriye kuba maso. Niwe ufite urufunguzo wenyine. Haleluya. Niwe ufite urufunguzo rw'ibizaba ku buzima bwawe. Niwe ufite urufunguzo rw'itariki wavutseho n'itariki uzavira ku isi. Niwe ufite urufunguzo, niyo mpamvu udakwiriye kurangara. Yesu ashimwe. Niwe ufite urufunguzo wenyine. Ntabwo umubyeyi wanjye afite urufunguzo yangiriraho urufunguzo. Nta mwana wanjye mfite urufunguzo. Ariko ijuru na Yesu n'Umwuka Wera n'Imana nibo bafite urufunguzo wonyine. Ngo nibo bakinga ntihagire ukingura. Kandi nibo bakingura ntihagire ukinga. Ariko natareka mbabwire. Mureke twite kuri uwo mugabo. Mureke abe ari we twegera. Yesu ashimwe. Niwe ufite urufunguzo rw'ibizaba. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Iyo avuze biraba, iyo ategetse birakomera. Ntawamuvuguruza. Nta mwana w'umuntu wamuhagarara imbere ngo nuko akomeye ngo amuvuguruze. Yesu ashimwe. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Ngo nzi imirimo yawe. Dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye. Kandi ntawabasha kurukinga. Yesu ashimwe. Kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye. Ntiwihakane izina ryanjye. Dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi. Reka mbabwire kuri iri jambo. Yesu ashimwe. Iri jambo riravuga ngo ku murongo wa munani ngo nzi imirimo yawe. Yesu aratuzi mw'abantu. Burya Yesu arakuzi. Azi niba ubibamo neza, azi niba utanabibamo, azi niba ugira ishyaka, azi niba utanarigira, azi niba ubeshya ucyatsa, azi niba utabeshya. Arakuzi rata. Rata ntakuzi. Burya Yesu atuzi kuruta uko tuzi abana bacu. Imana yashabwe icyubahiro. Warabizi. Arabizi kumukunda. Arabizi ko mugendana. Arabizi kumuha igihe cyawe. Arabizi. Aranabizi ko umubipa. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Abantu benshi bajya baza mu rusengero ubona nta gahunda bazanye. Imana yashabwe icyubahiro. Ariko nshuti yanjye, bikore kugira ngo Uwiteka wenyine ubyereke Uwiteka wenyine. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Amena. Ngo nzi imirimo yawe kandi nta ngo nzi imirimo yawe. Dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nta ubasha kurukinga. Kuko ufite intege nke. Ngo nzi imirimo yawe. Dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nta ubasha kurukinga. Kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye. Ntiwihakane izina ryanjye. Yesu ashimwe. Iki ni igihe cyo kugira ngo Yesu ashimwe. Koko kumenye, koko mumenyane, koko mugendane. Yesu ashimwe. Ariko reka mbabwire akantu. Uzi ko iyo wagendanye n'umuntu ni uzare, ushobora kwicarana n'umuntu mwiza ku ntebe, mukava i Kigali mukagera Nyagatare mukamwarangije kuba inshuti. Yesu ashimwe. Imana yashabwe icyubahiro. None se watindanye na Yesu wabuzwa n'iki kuba inshuti ye? Watindanye na Yesu yabuzwa n'iki kukumenera amabanga ye?
watindanye na Yesu yabuzwa n'iki kugukiza bya byaha byakunaniye. Yesu ashimwe. Reka dusome ku murongo wa 12. Ngunesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye kandi ntazasohoka ukundi. Yesu ashimwe. Erega reka mbabwire ubu rero nubwo muri turi muri iyi si turi mu rugamba turi mu ntambara abantu benshi ntabwo babizi ariko rata njyewe nabonye ko turi mu ntambara hari intambara yo mu buryo bw'umwuka hari intambara yo mu buryo bw'umubiri ushobora kwibera mu isi gusa ntuzuhure n'izo na ntambara ntunazibone nanakubwira ntariko intambara zirahari ukumva ntazihari ukumva ni amahoro ariko ni ukuri ku muntu ujya imbere y'Imana azi uburyo hari intambara. Yesu ashimwe. Ku ruhande rwawe urazifitiye ku ruhande rwanjye nazifitiye mu buryo bugaragara hanze habiziragaragara ntimuzibona se Imana yashabwa icyubahiro ariko iri jambo riravuga ngo unesha. Yesu ashimwe. Icyo ntabwo wanesha nshuti yanjye utabaye maso si ubundi utabaye maso wamenya ko urimo kurwanywa si ubundi utabaye maso wabona intambara. Yesu ashimwe. Niyo zije uzibona nk'ibindi byose. Yesu ashimwe. Iyo zije ubona ari nk'ibisanzwe ariko iyo uhaye maso usobanukirwa iby'izo ntambara kandi ukazirwanya kandi ukazitsinda. Yesu ashimwe. Kuko n'ubundi ntabwo ari twe dutsinda ntabwo imbaraga zanjye zatsinda ikigeragezo ntabwo imbaraga zanjye zatsinda igitero cyazanywe na Satani. Yesu ashimwe. Burya hari igihe igitero kizanwa na Satani hari n'igihe Imana yemera ko icyo gitero kingeraho kugira ngo imvane kuri ntibigeze ku yindi. Yesu ashimwe. Ibyo byombi ngomba kubibera amaso kugira ngo sobanukirwe Imana yashaka icyubahiro. Iri jambo riravuze ngo unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye. Uwo ni Yesu urimo kubivuga. Nunesha hari icyo Imana izakugira cyo uri reka mbabwire Imana yashaka icyubahiro. Imana yashaka kunesha. Imana ishaka ko tunesha. Kandi ntiwanesha utarwanye. Niyo mpamvu turi abarwanyi. Umuririmbyi yavuze ngo murwanyi we cyo mbwira nawe. Ngo asubiza yitonze ati Yesu ashimwe. Ubu hari abantu batazi ko turi mu rugamba. Ariko turi mu rugamba. Yesu ashimwe. Turi mu rugamba nshuti yanjye. Birashoboka niwe uzi kurwana ariko ndabizi neza ko turi mu gihe cy'urugamba. Ntabwo turi mu gihe cyo gukina. Imana yashaka icyubahiro kandi ntushobora kwibona utabaye maso. Yesu ashimwe. Ngunesha nzamugira inkingi mu rusengero rw'Imana yanjye kandi ntazasohoka ukundi nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry'ururembo rw'Imana yanjye ariyo ari rwo Yerusalemu nshya. Yesu ashimwe. Murumva umugisha ariko rata ko tuza hano buri gitondo tukaza hano kenshi muragira ngo yego hari ibyo twisabira Imana ku ruhande kanabiduha ariko icyo Imana yampa cyandutira ubugingo buhoraho ni igiki. Yesu ashimwe. Ni iki Imana yampa cyanezeza kuruta kuzaba umuragwa w'ubugingo buhoraho? Ntacyo nyasaba Imana cyaruta icyo. Yesu ashimwe. Kuko numva nkeneye kuzaba muri kiriya gihugu. Yesu ashimwe. Numva nkikungura numva nkifuza numva nkiririra numva nkeneye kuzaba muri kiriya gihugu. Yesu ashimwe. Ariko muzi ko ari kiriya gihugu ari igihugu kitameze nk'iyi si. Tuzabaho iteka ryose tuzarama tuzabaho twishimye iteka n'iteka. Imana yashaka icyubahiro. Iyi mibabaro n'agahinda n'intimba tuzabisigaha kandi mbarahire icyo gihugu kirahari. Icyo gihugu kirahari. Umwanzi ntatubeshye ngo atubwire ngo ntakibaho kirahari pe. Yesu ashimwe. Ndashoje Imana iduhane umugisha ariko ndabasabira ngo tuneshe. Ndabizi intambara zirahari umuntu wese afite urwo rugamba arwana nabyo. Yesu ashimwe. Dufite intambara reka nkubwire niba utanazifite uzasaba Imana wibaze ngo kubera iki ntafite intambara. Ibyo bintu ndabibabwiye ni ukuri. Yesu ashimwe. Ntuzadamarare ngo uvuge ngo ariko data ye. Yesu ashimwe. Imana yashabwe icyubahiro. Muzi igituma Imana itwemerera ko duhura n'intambara ni ukugira ngo tube maso ni ukugira ngo dukanguke. Yesu ashimwe.
Nukugira ngo tudasinzirira habuzanyijwe Imana yacu yabwe icyubahiro. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu tuguhaye icyubahiro. Turagushimye mwuka wera w'Imana. Turagushimye turagutumiye muri aya mashaha ngo buri muntu wese wumvise ubutumwa mwuka wera umuhishurire ibanga ryo kuba maso muri iki gihe. Uturinde gusinzirira habuzanyijwe mwami. Mwuka wera w'Imana hari igihe cy'abantu benshi bagiye basinzira habuzanijwe ngo bagaca mu nkike. Igitabo cy'umugenzi niko cyatubwiraga ngo bakururira mu nkike. Iyo abantu basinziriye buririra mu nkike, ariko iyo abantu babaye maso nyaguhora ku ngoma burira mu irembo. Ndakwinginze rero uturinde guca mu nkike, uturinde kuririra mu nkike, uduhe Imana kuba maso kugira ngo twurire mu irembo nyaguhora ku ngoma rifunganye. Urakoze mwuka wera. Buri muntu wese uri hano ndamwingingiye Data kugira ngo yumve iki gihe kandi yishyire ku munzane wawe. Niyumva atari maso muri iki gihe akanguke, kuko iki ni igihe cyo gukanguka mwami. Kandi niyumva mwuka wera ari maso akomeze yigire imbere mu buryo bw'umwuka. Urakoze mwuka wera. Ishimwe n'icyubahiro bya biteka ryose mu izina rya Yesu.